Oya twarawufashe nuko igihe twawufatiye kitaragera. igihe cy'ubukwe ngo bagiye kuza ngo bagiye kuza gufata igipangu Nyarubuye. Hehe. Gufata irembo Ryari. Nyarubuye. Ryari. Sinabwo niba ari muri uku kwezi. Ni ukuri? Iyi ubukwe? Ndabufite. Wow. Kuwa gatandatu. Kuwa gatandatu. Cheers. Tubinywere sha. Tubinywere. Mu kwa gatandatu kuwuhe mwaka? Azaba ari kuwa gatandatu. Azaba ari kuwa gatandatu. Oh wow. Shiraho pareri mwana. Niba utatubeshye. Ndi mu kiganiro. Shiraho pareri. Okay, ngushyizeho pareri. Nari nkwamagaye. Sabe ko ushaka pareri cyane se. Nukugira ngo ducime akagereza mikoro. Nari nkwamagaye nshaka kugira ngo ndawukunda. I love you too, babe. Nuzashaka gushima akazi meze gute? Ngo ari gutekereza ko nshaka kubona. Shema ari muri mwumva. Ngo abandi bashiri kandi ntabo. Araba baripanze akazi. Wenyine nari nkwamagaye mbwe ngo ndaguko. Nabahuye nkagusukuza amana. Ntabwo twahuye nkagutuza. Wow. Baby wibivuga byose. Nice. Bye ndawukunda. Okay, sorry baby. All right. Reka twongere tubifuze kugubwa neza mwese mukurikirana Possible TV 12. Nanone turagarutse ikiganiro mu biganiro bigiye bitandukanye tugenda tubagezaho, aho tubagezaho amakuru yari update, amakuru agiye atandukanye, tukagezaho abahanzi cyangwa se abandi banyempano bagiye batandukanye bakaza tukaganira, ndetse nawe wumva ufite icyo twaganira nawe ni karibu kugira ngo dukomeze dusangize abanyarwanda n'abanyarwandakazi icyatuma turushaho kugenda twishima tukaryoherwa n'ubuzima. Rero ni Justin muri kuvugana, naho ni Possible TV 12, aho tubagezaho amakuru di update uko agenda acaragurika cyangwa se acaracara uko agenda acaracara, ndetse twari tuje kugira ngo tubagezeho amakuru ari kugenda atandukanye. Rero nyuma y'aho bigiye bivugirwa mu itangazamakuru, mu biganiro bigiye bitandukanye, mu binyamakuru bigiye bitandukanye, ndetse n'amarira menshi ya Titi Brown uburyo yarize mu buryo bukomeye cyane, murabizi neza ko yabitangaje akagenda akavuga ati byarambabaje. Icyo gihe yabitangarije kuri ikinyamakuru cya MI Empire, avuga uburyo yagize agahinda gakomeye aho yagiye gutera ivi barangiza bakamukatira. Rero icyo gihe ngo byamuteye presiyo ku rwego rwo hejuru, ndetse kugeza n'ubwo yahise afata inzira ati ngiye kuririmba, ngiye kuba umuhanzi, kubera ko inspiration ngira ngo yari ibonetse. Rero uyu munsi noneho nyuma y'uko ibyo bibaye ndetse amaze kwiyakira, Nyambo yagaragaye avuga ko afite ubukwe, ndetse avuga ko ubukwe buri hafi kuri we, agiye gushaka mbere y'uko nyine akatiye Titi Brown, mbere y'uko ashwanye nawe, mbere y'uko babanye cyangwa se mbere y'uko batandukanye. Ubu noneho arimo aratangaza ko afite ubukwe ndetse vuba cyane. Iyi ubukwe? Ndabufite. Wow. Kuwa gatandatu. Kuwa gatandatu. Cheers. Tubinywere sha. Tubinywere. Mu kwa gatandatu kuwuhe mwaka? Azaba ari kuwa gatandatu. Azaba ari kuwa gatandatu. Oh wow. Shiraho pareri mwana. Niba utatubeshye. Ndi mu kiganiro. Shiraho pareri. Okay, ngushyizeho pareri. Nari nkwamagaye. Sabe ko ushaka pareri cyane se. Nukugira ngo ducime akagereza mikoro. Nari nkwamagaye nshaka kugira ngo ndawukunda. I love you too, babe. Nuzashaka gushima akazi meze gute? Ngo ari gutekereza ko nshaka kubona. Shema ari muri mwumva. Ngo abandi bashiri kandi ntabo. Araba baripanze akazi. Wenyine nari nkwamagaye mbwe ngo ndaguko. Nabahuye nkagusukuza amana. Ntabwo twahuye nkagutuza. Wow. Baby wibivuga byose. Nice. Bye ndawukunda. Rero ayo ni amakuru ari kugenda acaracara cyangwa se amakuru agiye atandukanye, aho yakomeje kugenda avuga ibintu bigiye bitandukanye. Rero mbabwira ngo niba utarakora subscribe kuri Possible TV 12, ukore subscribe na share na like na comment ino video yisangiza abandi bantu, kugira ngo dukomeze tubagezeho amakuru n'ibiganiro bigiye bitandukanye, ndetse tubagezeho amakuru agenda
atambuka uko bukeye n'uko bwije. Rero nagira ngo nongere nkubwire ngo muri iki gihe gikomeye cyangwa se kigoranye cyangwa se cy'ubuzima bugiye buteye imbere, abantu bagenda barushaho kugenda kunanirwa gushaka, abandi bakarushaho kunanirwa kugira ingo, abazigize cyangwa se abazitangiye kuzikomeza bikanga, abandi bakavuga ngo tuzakomeza kuba abasore cyangwa se abakobwa, ariko ikigaragara cyo nuko hari impinduka ziri kugenda zigaragara, aho abantu benshi bari kugenda bafata ibyemezo bavuga ati tugiye gushaka, tugiye gushaka, tugiye gushaka. Rero umukobwa mwakunze cyane mwiyumvamo cyangwa se mukunda abanyarwanda muri filimi cyangwa se muri sinema bita Nyambo, ngira ngo yamaze kugaruka agenda avuga ko nyamara afite ubukwe. Niba rero atari bya bindi bisanzwe, ubwo nyuma y'ubukwe bwa Irene, ubwo n'ubukwe bwa Miss Nyambo nabwo mubwitege cyane rwose. Rero mukomeze mugubwe neza, dukomeza tugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye. Hagati aho kandi hari amakuru ari kugenda avugwa yuko uwo bita Miss Jolly ari kugenda ashinjwa ubuhemu, aho Bebe Cool umuhanzi w'umugande amushinja kuba yaramuhemukiye ndetse akamukorera icyo bita uburiganya bukomeye cyane. Rero ibyo byatumye yandika ku rukuta rwe rwa X avuga uburyo uyu Miss Jolly yamuhemukiye, ariko Miss Jolly nawe ntiyacecetse, nawe yahise amubwira ngo yamwibeshyeho areke kwica izina ry'umuntu, cyane cyane amubwira ngo ukwiriye gukora ibintu bifite ubwenge bisobanutse, kubera ko ibyo uri gukora ni bibi, bishobora kwangiza izina ry'umuntu. Rero byaje kurangira ngo Miss Jolly nawe atihanganye, ndetse kugeza ubwo nawe agiye gushyikiriza cyangwa se yabijyanye mu nkiko, agira ngo iki kibazo cya Bebe Cool ndetse nawe kirangire, kuko ngo nta naho baziranye, nta nubwo bigeze bahura cyangwa se babonana. Ariko rero ikigaragara cyo nuko uyu Miss Jolly ndetse na Bebe Cool hari urugamba bagiye batangira cyangwa se batangije. Ubwo rero Miss Jolly kwihangana byamunaniye, ngo yerekeje iyi nkiko kugira ngo babashe kubakemurira ikibazo. Rero ayo ni amakuru tugenda tubagezaho. Rero wowe utarakora subscribe wibuke kuyikora, share, like ndetse na comment, kugira ngo ibintu bikomeze kugenda bigenda neza, kugira ngo tugende tubagezaho amakuru buri munsi uko bukeye n'uko bwije, kandi tukomeze tubabwira uko bigiye bigenda biri, yaba muri entertainment, yaba mu bice bitandukanye, yaba mu buzima bw'abantu butandukanye, tugende tubagezaho amakuru n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Rero ayo niyo makuru tubagejejeho uyu mwanya. Mukomeze mugubwe neza kandi mukomeze mugire ibihe byiza. Mukomeze utarakora subscribe ayikore, mukore like, share, comment, kugira ngo dukomeze tugenda tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Mukomeze mugubwe neza. Ciao ciao.